Foroje match yabanze kubanza kureba ni kipe kinini kipe tuvuga ni kipe yakinye demi finale mu Cup of Jones Cup ni kipe baye gatatu nyuma ya Zamalek ndetse na Al Ahly wabo ni kipe yarahiri wabo ni kipe ikomeye so iyo kubireba rero yabanje kuzana babone ko batangiye kukubaza kwatesha kikomeka ni umusore muremure kugira ngo abanze agunge abadefenseur ariko neza ko amaze kubibona umukino utaha nuwo kwataka ko igitego cyaboneka kuri muri Misiri gifite igisobanuro muri Afrika turacyafite cya gitego cya away goal baramutse aperitsize igitego kibarwa mu hari ibitego bibiri so urumva ni izaba ari match tight ku mpande zombi wabonye ko bana kinyi match nzi ariko finishing ni kibazo cyorome ka barubisa nkaho byanze shoot ino samuzanya ha buri minota mike ya twabonye mu cha Gilbert barafiye ubwo no kwita abafinda nawe yaje atinze ariko araza kora mu movement zikenewe araza abadefenseur arabasiga habuze nayo tubatsinda igitego so biba ngo ari cyo yigiye muri umukino agomba n'ubundi kuzakosora ariko ahandi nta kibazo uretse kuri attack neza kazakosoramo ndetse no kuzareba ese koko Yunus ni uzatangira cyangwa nibagiye Prince uzatangira naho ubundi aperi ikigomba ngo ntakirinda ushaka kugenda attack so kuba ayo mateka ya Pyramid ifite ngumba ko ni ikipe gatatu wabo bise umupira wa pote maze kubaza gutera imbere cyane gushobora mu Rwanda ni ikipe kinini kwa Rayon Sports kugera demi finali wakumva ya rifite ayo mateka Fisto Mayed watsinze ibitego bitandatu muri tournament y'ugushize uvuga ko hari ibyo bintu n'amafaranga tongo n'ubwo twana apere kize ikipe ni ikipe iyi ni ikipe gatatu kize muri Afrika for you ni utanabizi ni ikipe gatatu kize muri Afrika ikipe ya mbere nari hiri wapo arahindi ya mbere iya kabiri ni ikipe yo muri Afrika yepo yitwa Mamelodi Sundowns iri ikipe gatatu so bigara rero ibyo sigiye kureba ntago ari ikipe kuba ngo financially stable ufite abakinnyi ushaka izwe organized wajya kure n'abakinnyi babo na staff ku nimeze so ari ikipe kuza gukanga ariko birangiye na periods kuba ngari mu gihugu.